Ikigeragezo ntikizongere kuboneka iwacu. Nakubwiye ngo mbabazwa cyane n'umuhanuzi uhanura ibyago ariko ntavuge n'impamvu ibizanye. Ubu se uragira ngo noneho mpa agaciro wa wundi uvuga ngo ni uko Abanyarwanda batakijijwe? Ubu se tuvuge ko u Rwanda arirwo ruza kubonekamo abarokore gusa? U Rwanda ni igihugu nk'ibindi. Reka, nibyo kuko abantu ntibakwiye gushayisha ngo babe mu byaha, ariko u Rwanda nicyo gihugu ku isi kizabamo abarokore bose. Hazabamo abarokore, habamo n'abapagani. Sinzi niba uri kunyumva. Ndakumva. Niko kuri, urabyumva? Yego. Ntabwo u Rwanda ruzagira ubuzima bw'umwihariko mu buryo bw'imisengere. Imigabane ni itanu ku isi, nta gihugu tuzi kirimo abarokore gusa. Ntikinabaho. Nta kibaho. Rero nibareke gushayisha, yego, kugira ngo badahamagara ibibi, ariko hari n'ahari ibibi biruta ibyo mu Rwanda, ko Imana itarohereza amazuku ngo abice se. Ariko ndi Umunyarwanda ukunda igihugu, ndi Umunyarwanda uzi icyo bita gukunda igihugu. Ngewe nafashe umwanya ndabisengera, Imana irambwira ngo igihugu ni ingobyi iheka abantu bose. Hanyuma rero reka mbabaze, sinababajije ubwashize nkabwira ngo niba iyo ufashe imyaka y'ibishyimbo ukayisarura, wabihura ukabihurira ahantu hari amabuye menshi, iyo ugiye kubiteka ugasanga harimo amabuye menshi, kubera ko birimo amabuye urabijugunya se? Katwemere ko mu Banyarwanda harimo abantu babi, kandi koko baranahari. None se iyo abantu bari kwifuza ko igihugu kibamo intambara, ntibaba ari babi? Uzi umuntu utifuza ko utifuza umudendezo, utifuza amahoro gusa aba ari mwiza, abaga ari mwiza? Barahari. Reka nkubwire ubuhanuzi mfite. Mfite ubuhanuzi bwo mu buryo bubiri. Ubwa mbere ni ubwo bwo kongera gushimangira, mbwira abantu ngo mwitonde. Niba mwemera ko koko mwerekwa, nimwerekwe munatubwire n'icyo Imana yababwiye gukora. Naho kumbwira ngo nabonye ibyago n'amakuba, ntabwo turi bwemeranwe, kuko nanjye nasomye Bibiliya, ndi umuhanuzi, ndi umunyamwuka, sindagwa pe. Abo duturanye baranzi, ntabwo ndagwa, n'abo dusengana barabizi, sindagwa. Abantu benshi turaziranye, sindagwa. Ndi umuyobozi, ndi umushumba, kandi nagiye no mu ishuri ndiga, niga ibisanzwe, niga na teolojiya. Iyo mbihuje mbona icyo bivuga. Umuhanuzi wese muzima ahanurira igihugu ibyiza, kuko igihugu ni ingobyi iduhetse. Ese niba wemera ko uzabyara, ubyaye abo utazaheka? Ntushobora gukora ikosa, ntibibaho, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Njyewe mfite n'umubabaro aho umuntu atinyuka akumva ngo ubwo azanye message di ku buryo abantu bari bafite gahunda yo gukomeza imirimo. Ariko uzi ko Bibiliya yavuze ngo: "Yewe Yuda we, gukomeza ibirori byawe, ko dore mu mpinga z'imisozi ibirenge byuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yewe Yuda, komeza ibirori byawe." Uzi kuzana inkuru ituma umuntu ahahamuka, arara adasinziriye? Arara adasinziriye. Emana we, Yesu we, ingoma yawe niyamamare. Twongeye kubasuhuza kandi tubifuriza amahoro y'Imana, umugisha Imana itanga bane namwe mwese abadukurikiye bari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda. Uyu munsi wa none twongeye kugira umugisha wo kubana n'umuhanuzi w'Uwiteka. Hari icyo Imana yamutumye kugira ngo aze akitugezeho. Reka tumusabe kugira ngo abasuhuze, namara kubasuhuza ahereko asenge Imana. Karibu. Murakoze. Reka suhuze abakunzi bacu bose, abakunda ijambo ry'Imana, abo dusangiye gucungurwa n'amaraso ya Yesu. Babwire ngo Umwami Yesu abishimire, abagwe neza, mugire ibihe byiza. Yego, reka mvuge ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya impundu zikavuga. Iryo ni ijambo rimbamo, ijambo ry'ihumure. Babwire ngo nimukomere, ntagire ikigutera ubwoba. Mu ijuru hari Imana, kandi mukubwe neza. Uwiteka nakwishimisha, akwishimishe ibyishimo bingana n'umunsi n'iminsi wababajwemo n'amakuba wagize. Imana ibagwe neza. Murakoze. Karibu n'isengesho. Mwami Imana yacu, turagushimiye, turaguhimbaje. Uri mwiza, urera kandi urakiranuka, uri hejuru y'ibintu byose, ufite amaboko magari, niwe uruhura. Abakunzi bawe bagiye guterana natwe kugira ngo bumve icyo uvugana nabo. Ndakwinginze, manukira kubaka no gukiza imitima, buhore ubugingo, wubake uwari ukomeretse, utange impinduka, kandi abantu bawe bagubwe neza. Turi kumwe nawe, ibihe byiza by'ijuru bibe mu mitima y'abagushaka. Ndagushimiye ko wera ukiranuka, ducyashya igicu cyose cy'umwijima. Uyu ni umwanya asabye ngo umuntu wese waje, Mwami, gutega amatwi icyo uvugana nawe aruhuke, abohoke, yubakike, agubwe neza, ijuru rimugaburire, nirangiza rimwishimire. Ngushimiye byose ukora, umugambi wawe ni mwiza kuri twe. Icyubahiro n'ikibi cyane mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane ku isengesho ryiza cyane muduhaye, ariko ndifuza ko mbere y'uko tuguhereza umwanya kugira ngo tugezeho icyo Imana yagutumye kutugezaho uyu munsi, unyemerere nkubaze kuri iki kintu. Maze iminsi nitegereza, nkareba, nkabona abahanuzi benshi baraza barahanura intambara. Mu minsi yashize twakoranye ikiganiro, abantu baragikunda, uravuga uti: "Ni gute abantu bari gutema igiti bicayeho?" None uyu munsi urabona ko ari ibintu byamaze gufata indi ntera, ariko nanone hano mu Rwanda turi amahoro, dufite n'uburinzi, turashikamye pe, n'Imana iri kumwe natwe, ariko tukabona mu baturanyi ibintu ntibiri kumera neza cyane. Ese nk'umushumba uri gusenga, Imana ikavuga ngo iki? Murakoze. Ndagira ngo maze nkubwire ibintu bibiri. Icya mbere, Imana ntabwo ari radiyo, Imana yaravuze. Kandi n'aho itavuga irakora. Ariko ijambo rya mbere, abantu nibareke kumva ko kuba hari ibihe bibi bisobanura ko turahita tugurwaho n'urugogwe. Maze iminsi mbwira abantu ngo nibasigeho. Imana ngiye yarambwiye ngo igihugu ubwacyo ni ingobyi, iranambwira ngo kandi ingobyi iheka bose. Ese ingobyi ntishobora ntiheka umwana w'umuhanga, igaheka n'umwana w'umuswa, kandi bose babyarwa n'indimu? Ingobyi se ntiheka imfura, igaheka n'umuhererezi? Turagira ngo tuvuge ko ikindi, niba bemera ko batari gushyiramo amarangamutima, nibatubwire intsinzi aba ariyo tugana. Aba ariyo tugana, ariko None hari se. akaririmbo nshaka kuririmbira abo bahanuzi birirwa bahanurira u Rwanda, batema amashami ishami y'igiti ry'igiti bicariye. Bicayeho. Umugongo wahetse Abanyarwanda, mawe karambe, mawe karambe, shengewe mugongo waduhe turagahoraho, mawe karambe. No mu rubyiruko n'abantu bose babyumve. Twakundaga kuziririmba kera, abari kubyiruka ubu ngubu yenda bo ntibanazizi, ariko ndagira ngo mbabwire ko uyu ni umugongo wahetse Abanyarwanda, ndetse ukinabahetse ukwiye kuramba rero. Nta mpamvu n'imwe yo guhora abantu baruharasinga, baruhanurira ibyago gusa ngo ni uko babyumvise ahandi. Reka tuvuge iri jambo. Ukurikije ko turi mu bihugu cyangwa se mu gihugu kiri mu bihugu biri mu biyaga bigari, kandi tukaba tuzi ko hari umwuka utari mwiza, hari abari buhanure bati: "N'amaraso aramenetse, nababonye." Ariko tugira ngo tubabwire ko mu Rwanda hari igihe amaraso yamenetse, turabibona. Tubabwire ko ibyo bahanura, niba bo batari banahari, ariko twe nk'Abanyarwanda twari duhari, tuzi icyo bita kumeneka kw'amaraso. Kandi Imana yo mu ijuru. Imana dusenga, babe baretse kwigira abakiranutsi gusa, bamenye ko natwe dusenga Imana yumva. Twebwe twarayibwiye ngo ni ukuri iki cyago n'iki kigeragezo ntikizongere kuboneka iwacu. Nakubwiye ngo mbabazwa cyane n'umuhanuzi uhanura ibyago ariko ntavuge n'impamvu ibizanye. Ubu se uragira ngo noneho mpa agaciro wa wundi uvuga ngo ni uko Abanyarwanda batakijijwe? Ubu se tuvuge ko u Rwanda arirwo ruza kubonekamo abarokore gusa? U Rwanda ni igihugu nk'ibindi. Reka, nibyo kuko abantu ntibakwiye gushayisha ngo babe mu byaha, ariko u Rwanda nicyo gihugu ku isi kizabamo abarokore bose. Hazabamo abarokore, habamo n'abapagani. Sinzi niba uri kunyumva. Ndakumva. Niko kuri, urabyumva? Yego. Ntabwo u Rwanda ruzagira ubuzima bw'umwihariko mu buryo bw'imisengere. Imigabane ni itanu ku isi, nta gihugu tuzi kirimo abarokore gusa. Ntikinabaho. Nta kibaho. Rero nibareke gushayisha, yego, kugira ngo badahamagara ibibi, ariko hari n'ahari ibibi biruta ibyo mu Rwanda, ko Imana itarohereza amazuku ngo abice se. Ntabwo ndi kubwira abantu ngo bagome mu byaha, ntabwo ndi kubwira abantu ngo bashishikare gukora nabi, kuko twebweho dufite impamvu zidutera gusenga nk'Abanyarwanda bitewe n'ibibi twanyuzemo, Imana ikaturokora twari abo gupfa. Turimo turajyana? Yego. Ko niba umuntu yavuze ati ntabwo bagomba gupfa, ntihagire n'umwe usigara, Imana ikagira birokora kubera imbabazi zayo n'ubuntu, ntabwo twari dukwiye guhemba Imana kuyitera umugongo, ahubwo twari dukwiye guhemba Imana kuyubaha no kuyubahisha uko byagenda kose. Ariko reka nkubwire, abahanuzi barebere ku bahanuzi babanjije ba kera. Umuhanuzi yabaga ariho ariko akaba asengera igihugu, akaba ariho ariko yifuza ibyiza by'igihugu. N'Imana ikubwirira kugira ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka, uzarya ibyiza byo mu gihugu. Byo mu gihugu. Kuki itakubwira se ngo uzarya ibyiza byo mu kindi gihugu? Byo hanze. Byo hanze. Mbona abantu Ahubwo hanze hazaba imbwa n'abarozi bahora n'abasambanyi byobarere kugira ngo abariyo badakomereka n'abakunda kubeshya kandi bakabikora. Hari ibyo bakagira ngo hari ibyo tuboherejeho. Yego, ikomereze. Abariyo Imana ibarindireyo, ariko nabo ntekereza ko bakunda igihugu. Igihugu rero ntawe ukwiye kugisabira nabi. Ahubwo reka mvuge ngo niba hari ushaka kudukururira ibyago n'amakuba, we bimukurikirana, ariko igihugu kiba amahoro. Amen. Iryo jambo mvuze niryo. Risubiremo. Niba hari ufite gahunda yo kudukururira ibyago n'amakuba, we bimukurikirane kuko ari we nyirabyo, ariko twebwe igihugu cyacu kiba amahoro. Igihugu cy'u Rwanda kiba amahoro. Urahamagara ngo Abanyarwanda ngo bagiye kongera ngo kugira gute, umuntu akavuga koko ngo nabonye amaraso menshi hano mu Rwanda, koko ngo imigezi ngo yuzuyemo ngo abantu ngo n'amaraso, kandi akabivuga akabivuga ari fier, ntanatinye. Reka nkubwire, ngewe niba ndi n'umwe, nzahagarara nk'uko Jean Schwab yahagaze akimana igihugu cye cyitwa Ubusuwisi, ariko ntabwo nzemera ko umuntu avuga nabi igihugu numva. Ndacyafite amavi, ngende mu masengesho, ntabwo nzigera nzayarangiriza, ariko yo kubwira Imana ngo nkumiye ibyago n'amakuba mu gihugu, mereye ku nkiko z'igihugu mu mpande enye, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'uburengerazuba. Impamvu mbikubwiye ni iyihe? Abantu barashaka kugira ngo badutere ubwoba, ariko nibatubwire ko habaye ikibazo, batubwire n'impamvu yacyo, dusenge hanyuma tugikureho. Ariko kuza utubwira yuko abantu bapfuye, ntabwo bwari ubuhanuzi bwo ibyo ni iterabwoba no guhahamura imitima y'abantu, ko ni ugushitura abantu no kubabwira ko batabayeho neza. Hari abantu bari muri urwo ruhande bashobora kunafata umwanya bakantera ibuye, baba bati wowe waratumwe. Nta muntu n'umwe wantumye. Nushaka utumwe. Umupasi oya, nta wantumye. Nta wantumye, ndabisubiramo. Sindi umunyepolitiki, simba muri politiki, ariko ndi Umunyarwanda ukunda igihugu, ndi Umunyarwanda uzi icyo bita gukunda igihugu. Njyewe nafashe umwanya ndabisengera, Imana irambwira ngo igihugu ni ingobyi iheka abantu bose. Hanyuma rero reka mbabaze, sinababajije ubwashize nkabwira ngo niba iyo ufashe imyaka y'ibishyimbo ukayisarura, wabihura ukabihurira ahantu hari amabuye menshi, iyo ugiye kubiteka ugasanga harimo amabuye menshi, kubera ko birimo amabuye urabijugunya se? Katwemere ko mu Banyarwanda harimo abantu babi, kandi koko baranahari. None se iyo abantu bari kwifuza ko igihugu kibamo intambara, ntibaba ari babi? Uzi umuntu utifuza ko utifuza umudendezo, utifuza amahoro, gusa aba ari mwiza, abaga ari mwiza. Barahari birirwa bahanura ngo amashami ngo aravunitse. Cyane. Kandi ugasanga ukibaza niba batazaba baryicayeho. Oya, ngo abafite ubuhanuzi bumubwira ko ngo asaba amahoro. Reka nkubwire ko nta mahoro wagira, kuko ntuzarama ku isi ngo ubahe imyaka 100. Ariko nagira ngo nkubwire ngo niba utishimiye ko igihugu cyawe kigira ibyiza, ufite n'ibibazo ahubwo. Ngewe rero nababwiye ngo reka nkubwire ubuhanuzi mfite. Mfite ubuhanuzi bwo mu buryo bubiri. Ubwa mbere ni ubwo bwo kongera gushimangira, mbwira abantu ngo mwitonde. Niba mwemera ko koko mwerekwa, nimwerekwe munatubwire n'icyo Imana yababwiye gukora. Naho kumbwira ngo nabonye ibyago n'amakuba, ntabwo turi bwemeranwe, kuko nanjye nasomye Bibiliya, ndi umuhanuzi, ndi umunyamwuka, sindagwa pe. Abo duturanye baranzi, ntabwo ndagwa, n'abo dusengana barabizi, sindagwa. Abantu benshi turaziranye, sindagwa. Ndi umuyobozi, ndi umushumba, kandi nagiye no mu ishuri ndiga, niga ibisanzwe, niga na teolojiya. Iyo mbihuje mbona icyo bivuga. Umuhanuzi wese muzima ahanurira igihugu ibyiza, kuko igihugu ni ingobyi iduhetse. Ese niba wemera ko uzabyara, ubyaye abo utazaheka? Ntushobora gukora ikosa, ntibibaho, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Njyewe mfite n'umubabaro aho umuntu atinyuka akumva ngo ubwo azanye message di, ku buryo abantu bari bafite gahunda yo gukomeza imirimo. Ariko uzi ko Bibiliya yavuze ngo yewe Yuda we, gukomeza ibirori byawe, ko dore mu mpinga z'imisozi ibirenge byuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yewe Yuda, komeza ibirori byawe. Uzi kuzana inkuru ituma umuntu ahahamuka, arara adasinziriye, arara adasinziriye. Uzi kuba umwishe mbere yo gupfa. Reka twibaze yuko hari igihe twabayeho dufite amahoro make. Iyo rero ubivuze, uwabaye muri icyo gihe ubukanguye amarangamutima y'ibikomere yagize, akarara adasinziye, yongeye kwibuka ibihe bibi yagize, kandi akaba azi neza ukuntu byamushaririye. Muri make ni nko kwica umuntu ahagaze. Yemwe bahanuzi muri gushaka ko abantu babaho mu buzima bumeze nko gupfa bahagaze, ntabwo Imana ariko yabatumye, ntabwo ari uko umuntu w'Imana abaho, ntabwo ari uko umuhanuzi muzima abaho, ntabwo ari uko umuntu usenga amera. Bene ayo masengesho bayita ayigomwa. Hari umuntu wahagurutse ngo ahanurira ubuhanuzi yahawe ngo n'igihugu ngo n'Imana. Ariko ejo bundi naramubonye, dore ko biba binibunza muri za telefone. Ndebye mpita mbona afite misiyo. Kuko nubwo avuga ashingiye ku marangamutima, avuga ashingiye ku makuru y'ibyo yabonye, akanavuga ashingiye kuko reka tuvugishe ukuri. None se abifuriza ibibi u Rwanda ntituba tubabona cyane? Erega reka tuvugishe dutegana nabo. Ubu se we iyo ufunguye telefone yawe ntujya kubona ukabona byituyemo cyane? Ubwo se mpagarare hano manure ngo igiti kiraguye, nabo njya mbona bakamera igiti. Imana ibiturinde. Ngo iyo cyarize ngo biba byakomeye. Ibintu ni byinshi, inkuru ziri hano hanze. Ariko nagira ngo mbwire abantu, Imana izaturengera n'ubuhanuzi bwabo buhari. Amen. Imana izaturengera n'izo nkuru zihari, kuko Nubwo hari abari gusunika izo nkuru ngo zigire imbaraga, ariko natwe turara amanywa nijoro dusenga. Yego, aha ubuhanuzi bwa kabiri ifite, nabonye abantu barimo bavuga ngo insengero zirafunguwe. Yemwe, nanjye ubwanjye ndi umushumba ku rwanjye ruhande. Uwambaza, uwampa amahirwe nkabona abo nganira nabo bireba, nababwira ngo icyo bidusaba mukitubwire tugikore zifunguke. Ariko reka mbabwire, ahubwo abantu nibakaza amasengesho. Yego, amasengesho. Cyamere abantu bamenye icyatumye zifungwa. Ni igiki? Bareke Ni igiki? Bareke guhubuka. Muravuga ngo insengero zirafunguwe kandi n'izari zifunguwe zafunzwe. Gusa nta rusengero mwumvishe rwafunzwe? Hafunzwe izindi. Yewe, narwumvishe rwitwe Rayoni, niba ari Blessing gutyo, ibintu nk'ibyo. Erayono nayo yafunzwe. Yo kwa Nyirindekwe. Ntabyumvishe. Niba iryo genzurwa rigikorwa, tuvuge gahunda yo gufunga iracyariho, none ngo zafunguwe kugira ngo ejo nibazifungura umuntu azavuge ngo narabihanuye. Nta buhanuzi mbonye. Nimwe kubeshya, nimwe kuza kubeshya. Niba mwemera ko muri abantu b'Imana, nimupfukame mwinginga Imana, ayaya, ijuru ryongere rimanura icyo bita ikime no gutoha, habonekaho ikirere cyoroshye, ikirere kiri kumvikanamo Imana. Kubera ko mperutse kujya kuvuga ubutumwa mu gihugu cy'abaturanyi, nsanga abantu benshi bari bafite insengero inaha niho bari. Ndebye mbona koko bagiye kuvugayo ubutumwa, ariko ntekereza kabiri, ndavuga ni uru rugendo, insengero nizigira ibibazo mu Rwanda uzakomereza umurimo hariya, nibyongera kumera neza ugaruke. Oh. Huzagurika. Iyo somye bibi, si igitangaza kugira ishami hirya y'u Rwanda rwose. Mbonereho no kubigira abantu, nanjye narigira n'undi yarigira n'abandi barayafite, si bibi, oya, ntibanyumve nabi. Ariko niba bemera ko dufite inshingano yo kurwana intambara, erega nanjye ndi umushumba kandi byambera. Hari naho bamamagara bati ngwino ufungure hano, arahari mu bihugu by'abaturanyi kandi mfitiye ubushobozi bwo gufungura. Yego, Pawulo yaravuze ngo nanjye ndi uwirata, afite ibyo nakwirata, ndabifite. Se ugira ngo ni uko byananira kujya gufungura? Ariko ndumva ashaka ko igihe cy'Imana kigera, Imana igatanga uburyo butuma abanyarwanda basenga, dusiga abanyarwanda bari mu kirere tujye gufungura isengero hirya iriya. Ndumva bitandyoheye, ntabwo bindyoheye pe. Ndumva ahubwo nafasha abanyarwanda, kuko hari abantu bari batunzwe n'iteraniro rya buri munsi. Abo babonye igituma batajya mu rusengero kuko bitwaje ko hari insengero zifunze. Ararararara, njye rero abo ndi kubanihira, ndabababariye, mfite agahinda ku bwabo, ndarandira mbwira Imana ni wadutabaye uburyo bwo gusenga bukongera bukaboneka. Yemwe nubwo muri guhanura, yemwe nubwo mufite ubuhanuzi, yemwe nuvuga ngo zirafunguwe, iyaba mwari muvuze ngo Imana. Ariko muremera yuko gufungwa kw'izi nsengero n'Imana yabyemeye? Murabyemera? Iyo itabyemera ntabwo zari gufungwa. Nta kitaba mu Iyo itabyemera ntabwo zari gufungwa. Kandi n'abasigaye insengero zifunguye ntibibwire ngo ni uko bari abanyembaraga. Sibyo? Turacyafite ibibazo. Ntabwo ari uko abantu izasigaye zifunguye, ntabwo ari uko sibo abanyamahirwe, si nuko basenze cyane, ahubwo ni uko mu mugambi w'Imana Yego. hari abagombaga gusigara. Kugira ngo basigare bakora uwo murimo. Oya, ntabwo twapfuye. Iryo uvuze ni iryawe, ntihagire urimbaza. Reka mvugayo nabazwa. Umuntu wese ufite iyo migambi nafata umwanya wo gusenga koko. Niba abantu bemera yuko Imana yemeye ko insengero zifungwa, nibafate n'umwanya wo gusenga yongere yemere ko insengero zifungurwa. Naho ibyo kuvuga ngo zirafunguwe ugahanura gutyo, bazagende basure Bibiliya barebe mu gihe Eliya ahanura avuye iwabo i Galeyadi ageze i Tishubi ari guhanura, abo bantu bibuka ibintu bahanuraga, babareba abo bahanuzi 100 aho bari bari nuko bavugaga. Usoma Bibiliya abirebe arebe impamvu ibyo bahanuye se byarabaye. Igihe cyose utaramenya ikiri kurwanya ko ya masengesho atambuka, insengero ntizifite isuku, hari ibintu zitujuje, hari n'abantu bakoreyemo ibizira. Abantu nibongere beza uruhimbi, abantu nibongere beza itorero, abantu nibongere banoze ibyo bakora, abantu nibongere bige kuba abantu bafite ubuhamya, abantu nibongere bige kwera imbuto bareke kubeshya. Reka nkubwire, ibi ndabivuze ntago mbeshya. Nubwo isengero zagira isuku z'amarangi, ariko abantu bagakomeza umurongo n'ingeso bakomeje bakorera mu nsengero, zizafungwa kenshi. Ngiye kuvuga ijambo, ahubwo ijuru rigiye kwikorera isuku. Imana igiye kwikorera isuku. Ariko wowe ushaka kubwira abantu ko ufite urusengero ruruhura imitima, kandi hari imitima yapfiriye mu rusengero uyoboye. Urabwira abantu ko uri umushumba ushumbye, kandi abushumbye. Ntabwo mwabonye amabuye baduteze? Nimufunge abo bantu, ni abayesikoro. Ntabwo twese ariko twabaye kimwe, ariko muri twe byabayemo. Abahanuzi bose ntabwo babaye abasambo, ntabwo abantu bose babaye abanyamanyanga, ntabwo babaye abasambanyi, ntabwo ari bose, ariko muri twe habayemo icyo bita kerkezerema, aho abahaye urwaho Satani, abatumye Satani abona aho yinjirira, kugira ngo Satani n'abadayimoni batugosore. Muri uwo mwanya rero wo kugosora gusa gutyo, umuntu agahaguruka akavuga ngo ndabona ngo noneho zigiye gukinguka. Ni nkaho wavuga ngo amasuku yararangiye, none se ubundi aya mezi 7 ashize insengero zifunze, ubu umuntu yarari ko hari urwo bafunze kubera umurinda nkuba, utuvuga yuko urwo rusengero rugifunze kubera umurinda nkuba kandi waraguzwe uwo munsi cyangwa mu byumweru 2. Ubu se niba hari urwo bafunze kubera utagira ikigega, uracyafungiye ikigega? Mbwira se ni ikigega ubu rugifungiye? Abantu bakwiye kurebamo ko harimo n'ubushake bw'Imana, nicyo bita akanyafu k'Imana. Ariko naratinye, Covid yaraje, abantu nibagira ubwoba basambana bari no muri guma mu rugo. Turimo turajyana, basambana bakora ibintu bivuze ngo n'impanda izavuga, kuko uko abantu babona ibiteye ubwoba cyangwa ibibakebura, ahubwo niko barushaho kujya mu guhombokera mu bidafite umumaro. None njyewe ndi kubahanurira ngo mbabwire ngo niba hatabayeho guca bugufi, ahubwo urugendo ruracyari rurerure. Kwiringira ko ziri bufungurwe, yewe ntabyo mbonye. Icyakora ninginge ubuyobozi nibudufashe, nibudufashe. Bwibuke ko hari abantu twajyaga tubwiriza Imana ikabatabara uwo munsi bari bwiyahure ntibiyahure. Nk'uko bajya bakurikirana amakuru yo kumenya abanyangeso mbi bo mu buryo bumwe n'ubundi, kandi bagakurikiranwa bagahanwa, bazanadukurikirana abo banyangeso mbi bari mu nsengero, ariko abandi basenge. Ni ukuri ndabahendahenze, ariko ubundi turi ku ikosi Imana yemeye ko tujyamo. Abatabizi bazabimenya. None rero iyo nkubiri itarigeze inabaho, kuko izindi zose zabaga ari iz'igihe gito. No mu gihe cya COVID uzi ko zitamaze amezi angana gutya, urabyibutse? Ntabwo zamaze igihe kingana gutya, ariko ubu zimaze amezi 7 arashize. 7 si ukuva mu kwa 8 se, unangiro z'ukwa mu mpera z'ukwa 7, kwa 8, ukwa 9, ukwa 10, 11, 12, ukwa mbere n'ukwa kabiri, si 7. Kwa kabiri se nikwaranye, ntituye gufata ukwezi kwa 8. Ariko abantu bari hariya sindabona. Ubundi yaba koko bano bantu bose bahagarariye amatorero bari bafashe umwanya wo gusenga ngo Imana yirukane ikizira gituma insengero zifite ako kaduruvayo kameze gutyo, ahari yakoresha uburyo bwayo bwo kujonjora no gusuzuma. Ariko ni amasengesho y'ubumwe bw'abanyetorero narayabonye ejo bundi, kandi nanjye nayabayemo. Ariko nagira ngo mbabwire ngo nimureke dusengere ibyo tukwiye gusengera. Ubu hari abantu bazi ko kubera ko bari gusenga bo bitabakozeho rwose, ariko nagira ngo mbabwire ngo ushobora gusanga uwagize intege nke zo mu itorero rye kubera rifunze yarazisize n'uwawe kubera ko bagendana. N'ubundi uracyafite akazi, nawe uzasigara uri kurwana n'ingaruka zakomotse kuri iki gihe abantu bamaze badasenga bose isengero. Rero ntiwibwire ngo urwawe rurafunguye, ufite akazi ko gusenga rwose. Kandi reka mbabwire ngo ubundi byongeye bikagenzurwa, imizinga yavamo imyibano, hongeye hakabaho igenzura, hari imizinga yavamo imyibano. Kandi ibyo mvuze ndabivuze. Rero abantu nibareke gukora aya makosa, nibareke gukora amakosa. Ngewe birambabaza cyane, abantu bakaza bagakinga abantu ibitambaro mu maso. Reka mbabwire, ntabwo turi hano kugira ngo abantu babone ko dushaka views. No, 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 no. Turashaka kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ushaka ko Imana iduhira ikaduha ibyiza mu gihugu, abantu nibegera Imana, abantu nibareke gusabira nabi igihugu, abantu nibareke kubeshya ngo bari mu rusengero basenga kandi bazi ko bafite ibindi bintu. Ubu se naga ntituri kubona abantu bagambanira abandi. Se abantu ntibitwa abantu bo mu rusengero bagiye bakora ikintu cyo kugambana no kubeshyera abandi no guhemuka, ugafata inzira ukajya guhindanya mwene so kugira ngo gusa wangize seveye. Muze nitubafite. Ariko reka mbabwire abo ngabo, reka mbaho buhanuzi, ahubwo abo ngabo nibo Imana iziye, kandi Imana izabahana idahungabanyije abandi, kuko buri wese igikombe yashigije nicyo azanyweraho. Reka nsenge, ariko ninginga abantu rwose nibareke kutuvanga. Abantu nibareke kutuvanga, bamenye yuko Imana idakora gutyo. Mane uza akazi Imana iri gukora ku bantu. Oh, no, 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 no. Mboneraho kubwira abantu ngo ahubwo umuntu wirengagiza kugira neza kw'Imana, agatera umugongo ijambo ry'Imana, agashaka kugira ngo akomeze kugendera mu mujyo wo guhemukira Imana, Imana izi gushyira ku munzani. Imana izi abantu bidutera ubwoba, kuko wahuye n'ibigeragezo n'ibibazo wenda mu gihugu, uhise wumva ko uzadusabira ibyiza, ibibi bikatubaho. Abantu bose ukahita utumira amajwi yacu n'amasengesho yacu, ukayakunja kunja ukayashyira mu gafuka, twe tugasigarira aho ngaho. Reka nkubwire, nubwo uri kudusabira ibibi, natwe dupfukamye tuniha tubabajwe nuko uri gusenga nabi kandi ugasengera ingobyi yakubyaye. Twebwe rero turacyayikunze, turazi neza igihugu ko iyo tudafite amahoro tugubwa nabi. Yego turifuza ko Imana yabigenza neza, yewe n'abari hanze y'u Rwanda bakazaza tukabana mu gihugu tugatekana twese tukubaka igihugu cyacu. Imana rero iduhane umugisha, mugubwe neza, mugire umugisha, dufatikanye gusenga, tudasenga tumeze nk'abavuma, ahubwo dusabirana kugira ngo tugubwe neza. Ntukabone mugenzi wacuruza ngo nuragize umusabire nabi, ntukabone hari waguwe nabi ngo wumve bikunejeje, ahubwo wifuze yuko Imana igwa neza abantu kubw'umugambi wayo no kubw'inyungu zabeshe. Niba waraguwe nabi, ndagusabiye ngo ugubwe neza. Niba utarabonye ibyiza, ndagusabiye ngo uhure nabyo, ijuru rikugwe neza. Kandi guhera none uhonoke, uhonoke, ureke kwifuza ibibi, wige gusaba neza. Niba unasenga koko, garukira aho ngaho, kuko urwo rurimi ntabwo ari rwiza mu gihugu, ntabwo ari rwiza ku Banyarwanda, ntabwo rutwifuriza ibyiza. Nubwo wibwira yuko uri guhanura ngo abantu ngo bazi ko uri wowe muhanuzi ngo ukubita utababarira, reka nkubwire ngo aho ukubita ni mu kwacu, ni mu kwawe. Hari igihe nawe iyo nkuni izakugeraho. Nagira ngo nkubwire ngo rosigaho, uhonoke, wige gusenga. Nuhura n'ibikomeye ukabona koko bihari unabibonye, ujya wiga kubisaba, gusaba Imana ibihagarike. Kuko niba Imana yerekanye ikintu kibi, ntabwo iba ikivuze ngo kigiye kuba, ahubwo iba igira ngo abantu basenge gihagarare. Ntekereza ko aricyo iyerekwa rivuga, niba koko unerekwa. Ariko abantu ntibagabanya amarangamutima no guhanurira mu byo babonye no mu nyungu z'abandi no gukoreshwa, ahubwo ukwemera ijuru rigukoreshe. Kandi nirigukoresha tuzabimenya, tuzagaragazwa, tuzabibonera mu mutima ufite n'icyo Imana yakubwiye gikwiye gukorwa. Nawe kutubwira yuko wabonye ibikomeye warangiza ukasiga abantu bacitse ururondogorero, ntabwo ari uguhanura, uko ni uguca igikuba. Kandi igikuba ntabwo gicibwa n'abakunzi, gicibwa n'abatera ubwoba. Iterabwoba rero urireke, ube umuntu w'Imana. Imana iguha umugisha. Abanyumvishe mwese, dufatikanye kurwanya uwo mwuka, dusabira ibyiza igihugu n'Abanyarwanda, dusabira ibyiza igihugu n'itorero. Hanyuma abantu bari mu rusengero bibuke ko Imana ibashaka ko gukiranuka, kwera imbuto no kwerera imbuto abatarakizwa, kugira ngo nabo baze bakizwe. Naho ubundi twirukanye abantu mu rusengero kubera imico n'ingeso mbi. Abantu basambanira mu rusengero, bibira mu rusengero, batubura mu rusengero, bagambanira mu rusengero, bahemukira mu rusengero, bari gutwara abagore b'abandi mu rusengero, bagatwara abagabo b'abandi mu rusengero. Oya, ibyo bintu Imana yarabirambiwe, iracyatwigisha. Rero aka ni akanyafu. Ahubwo uzagira ubwenge azapfukame, dufatikanye kuzamura, tubwire Imana ngo garura imitima y'abantu, bongere bahindukire, basubire ku rufatiro, kugira ngo ijuru ryongere twibuke, rudutabare. Nk'Abanyarwanda twabonye bibi byinshi, ariko tugeze n'aho tumaze gusinda ibyiza Imana yaduhaye. Imana ibahe umugisha. Simbizi niba hari icyo umbaza kugira ngo nyigusubize. Urakoze cyane, Imana amahoro nikugirire neza. Yego. Ubona abantu bose babaye nkawe, ibintu byose byagenda neza, kuko benshi barashaka kugaragaza nk'aho bafite ahandi hantu batuye cyangwa se ahandi hantu Bagiye babarurirwa cyangwa kwimukira. babarizwa, ariko bakirengagiza ko iyi leta yacu hari ibyiza yatuzaniye byinshi. Hari nkunganire nyinshi igenda iduha kugira ngo abaturage b'Abanyarwanda tubashe kubaho neza kandi dufite ubuzima bwiza. Ndagira ngo hari icyitwa mituweli, hari andi makuru aheruka gusohoka mashyashya. Ubu kubona insimburangingo ni kuri mituweli, kubona icyo bita kuyungururirwa amaraso, abantu baba barwaye Dialyse, impyiko, babyita dialyse, dialyse. Ubu ngubu ni kuri mituweli. Ni ukuvuga ngo rero abantu bamenye ko ikiri imbere cyane ni igihugu, kuko igihugu ni ingobyi nk'uko wahoze ubivuga. Umuntu ashoboye kwifuza kuvugana nawe cyangwa se no gusengana nawe, kuko uri umukozi w'Imana, nyemera utambutse nimero yawe ya telefone. Urakoze cyane. Reka tuvugire ijambo. Niba koko nk'uko rega na leta irabivuga ngo nubona ikibi utunga agatoki aho kiri. Niba abantu bemera ko dusenga, reka dutungire Imana agatoki aho ikwiye gukosora, idukosorere itameze neza. Ariko abantu be gufata igihugu cyose ngo bagiture mu mwobo. Niba mu gihugu harimo umuntu witwaye nabi akagira ingeso mbi, ntabwo dukwiye twese kuba victime ngo ni ukubera ko hari umuntu wagize ingeso mbi. Uwo wagize ingeso mbi, tubwire Imana ngo Mana, ufite ukuboko kwamukosora kandi agakosoreka. Nta muntu unanira Imana. Imana yacu niyo twemera ko yitwa Rubasha, ibasha imitima yose, itunganya abantu. Ariko tudasubiye mu icuraburindi, iryo ntabwo tuzarisubiramo. Ego, kuko natwe ntiratubwira ngo duceceke, turacyakomeje. Rero tuzasenga kandi twumva ijwi ryacu rizagera kure, Imana ikatugira neza, kuko dukunda igihugu, dukunda no kuba mu byiza, kuko twe twasogongeye ku bibi, twarabibonye. Niyo mpamvu tutifuza ko twongera kunyura mu bibi nk'ibyo twanyuzemo. Imana rero iduhane umugisha. Yego, telefone ntiwuyishaka turayiguha ku nama n'ibindi wifuza n'ibitekerezo mujye mubitanga. Ubutaha tuzakomereza ahandi, kandi dukomeje gahunda yo gusenga ngo tubaze Imana ngo ni iki noneho wifuza, ni iki wifuza, kandi icyo Imana izatubwira tuzagitangaza, ariko tudakuye imitima y'abantu ngo ihahamuke, ahubwo tuzavuga icyo Imana ishaka. Reka rero tubabwire ngo ijambo ry'Imana tuzakomeza kuribaha nk'uko Imana iduhaye, no kubasengera tubasengere, Imana iduhane umugisha. Nimero ni 0782646089, 078264. 89. Ni ukuvuga ngo niba wifuza kutwandikira utari mu Rwanda, uri mu mahanga, imbere y'iyo nimero urashyiraho akamenyetso ko guteranya, ushyireho 25, noneho ushyireho 0782646089. Niyo nimero Sindayigaya Moise, ndi umushumba, cyangwa se ni Reverend Pasiteri Sindayigaya Moise, byose ndabyemera. Nababwiye ko igikomeye ari uko ubugingo bwanjye ari buzima, nicyo nirata kuruta ibindi. Umwami aduhana umugisha. Shalom. Shalom, shalom.